Utanga inkunga, utanga ingwate, Funderera ku bushobozi, tukagira inama. Kugira ngo iterambere rishoboke, buri wese agomba kubigiramo uruhare, ab'imbaraga nke bakunganirwa, Abanyarwanda bakazamukira rimwe. Ni nayo mpamvu mu mwaka wa 2011 Leta y'u Rwanda yashyizeho ikigega BDF kugira ngo gifashe korohereza ba rwiyemezamirimo bato n'abaciriritse kugera kuri serivisi z'imari. BDF ni kimwe mu bigo by'ingenzi bishyira mu bikorwa gahunda y'igihugu ishinzwe umurimo. Usibye icyicaro gikuru cya BDF kiri mu Mujyi wa Kigali, amashami yayo tuyasanga hirya no hino mu gihugu, aho itangira serivisi zinyuranye, zaba izo yitangira ubwayo cyangwa izitangwa binyuze mu masezerano ifitanye n'ibigo by'imari. BDF imaze imyaka 14 irenga iri muri serivisi, iri guha serivisi Abanyarwanda. Ibimaze kugerwaho nabitanga mu mibare mikeya, aho bigaragara yuko tumaze gufasha abantu cyangwa ibigo biciriritse cyangwa se imishinga isaga 53,000. Muri rusange tukaba tumaze gufasha abantu guhanga imirimo irenga 335,000. Muri byo hari ibyo twavuga imirimo yagiye ihangwa na ba nyirayo igera kuri 230, 236,000 n'imirimo 500. Ariko hari n'ibyo twakwita indi mirimo yagiye ishoboka kubera ko iyo mishinga yabayeho, igera ku 99,000. Muri rusange rero tukabona ko BDF yafashije Leta y'u Rwanda cyane cyane muri gahunda yo kwihutisha iterambere mu cyiciro kijyanye no guhanga imirimo. Urubyiruko runagize 65.3% by'abaturage b'u Rwanda, nk'uko ibarura rusange ry'abaturage ryo muri 2022 ryabigaragaje, ni icyiciro BDF yitayeho ku buryo bwihariye muri serivisi itanga. Hirya no hino mu gihugu, urubyiruko rwagiye rubona serivisi za BDF zinyuranye zirufasha gutera intambwe mu mishinga y'iterambere, byabahinduriye ubuzima, bituma banagira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Serivisi ya mbere urubyiruko rworoherejwe kubona ni ukwishingirwa. Nayimenye bitewe n'uko nashakaga kwagura bizinesi yanjye, hanyuma nk'ibisanzwe nk'urubyiruko nza kugira ikibazo cyo kugira ingwate ntoya. Tuza gusobanurirwa ko hari ikigo cyishingira abantu, urubyiruko rufite imishinga rudafite ingwate ku buryo rwabona amafaranga. Ni muri urwo rwego rero naje kubasha kuyibona, baradufasha natwe bwa mbere baratwishingira, bwa kabiri nabwo baratwishingira, kandi byagenze neza kuko mbere twajyaga ikibazo cyo kuba umuntu adafite ibicuruzwa, ariko ubu ngubu biragenda biza kuko umuntu abasha kugenda akarangura kubera ko amafaranga aba yabonetse, ubundi ukazana ibicuruzwa abaturage ukabona ibyo uha abakiriya bawe. Banyoriyantayo, baramfasha, babasha kunyishingira nanjye. N'ubwo buryo nabimenyemo biciye mu kigo cy'imari nakoranaga nacyo. Hano waba arimo kuranguza na détail abivanze, umuntu abasha byibura kurangura niba nk'ibyo gucuruza mu kabari mu kesi wenda nka 50, abasha kurangura amaji, ama liqueur y'amoko agiye atandukanye, nayo amaji arenga 200, liqueur arenga 100. Urumva ko bigiye birimo. Nabashije gukora ahandi hantu abantu bashobora kunywera, badukorana, mfite abakozi bagera muri bane kandi bahembwa bose ku kwezi. Harimo uwubatse abatunze urugo, harimo n'urubyiruko. Ndumva rero bose babayeho kubera ko bakora aha ngaha, dukorana akazi ka buri munsi. Urumva ko hari icyo bimaze. Imbere biragaragara ko ari heza, ni heza kuko niba ufite ahantu ushobora kuvuga uti ndakura ibi, ndabasha, ukabasha guplanninga wenda mu myaka 5, ni byiza, ni heza nk'uko bitubwira, ibyiza biri imbere kandi ndatekereza n'ibirenze ibi tuzabigeraho. Indi mishinga y'urubyiruko yagiye ibona inkunga ya BDF. Funderera ubushobozi, tukagira inama imishinga dushora imari. Iyi nkunga itangwa binyuze ku bafatanyabikorwa ba BDF, barimo imishinga inyuranye nka CDAT. RDDP n'iyindi, uyikeneye agasabwa uruhare rwe rwa 50% by'agaciro k'umushinga. Aba ni bamwe mu rubyiruko babonye kuri iyo serivisi y'inkunga. Ndi umunyeshuri, numva hari imishinga yo kwa applyinga BDF irimo gufasha urubyiruko. Hari abagendaga babivuga mu duce tumwe na tumwe nari mperereyemo. Nyisoza ishuri rero nari mfite agakantine gacuruza amata. Ndavuga se wasaba dairy, nkasaba ibyuma nkakora dairy. Niko kugenda njya kuri BDF, abayobozi ba BDF bangiramo inama, barambwira ati nta kibazo twagufasha. Nda applyinga, nsaba ibyuma, baza kubima. Twa applyinze, wazanaga 30 bakaguhereza 70. Niko kubona ibyuma, ubu natangiye gukora, ndikorera, amaze imyaka 5 nkora. Ikonje nashoboraga kuba nacuruza litiro 20 ku munsi cyangwa litiro 25, ariko bampaye cooler ijyamo litiro 500. Ku munsi nshobora gucuruza litiro 300, 200 byagenze nabi. Ndahamya ntashidikanya rwose ko byangiriye umumaro cyane. Si iyi ngiyi mfite gusa, byampaye iyindi dairy. Hari dairy nafunguje yindi irimo icyuma, nk'uko ureba gutya birimo ibi Kigali. Nageze ku bindi, naguze ibibanza, nanjye naguze ikibanza muri Bugesera. Ni ibintu byiza cyane yangejeje kuri byinshi. Maze kuguramo ibibanza bitatu, hari n'abandi nahaye akazi nanjye. Ubusanzwe umushinga wanjye ufite agaciro ka miliyoni 10. BDF yantangiye miliyoni 7.5, nanjye nitangira izindi 2.5. Ukuntu irimo kun supportinga, urumva inyishyura minerval, nta modoka ngira, iyo tike, kurya, gukodesha, byose byose niyo ibimenyera. Urubyiruko kandi rugaragara mu mishinga y'ubuhinzi buhingira isoko n'ubworozi bukozwe kinyamwuga, yishyurwa ku nyungu ya 12% ku mwaka. Inkunga nyunganizi ya 30% yemererwa umugenerwabikorwa wishyuye neza nk'uko bigenwa n'amasezerano. Umubyeyi wanjye, kuko we yari asanzwe afite ifamu y'inkoko, arambwira ati nyamara ushatse wajya muri iyi bizinesi y'inkoko, ati ariko ni wowe wihitiramo, ufate amafaranga makeya ngo utize ikibanza i Mayange, worore inkoko nkeya zihwanye na miliyoni 2.5 yari ari kumpa. Ndorora, natangiye ku nkoko 500, nororera aho ngaho bari bampaye. Nyuma rero nibwo naje kumva projet nka sinayita ubwo ni nka produit imwe ya BDF iyo bari bafite, bavuga ati wize kaminuza, ufite projet y'ubuhinzi n'ubworozi iri kugenda iri gukora. Bampa miliyoni 10, ngomba kwishyura 7 ku nyungu ya 12%. Ubu n'ubu ngubu sindarangiza kwishyura, ariko nzarangiza kuyishyura uyu mwaka, ndangizanya nayo kuyishyura. Kandi urumva dukora neza. Niba icyo gihe nari mfite inkoko 1000, ubu nkaba mfite inkoko 3000, kandi mfite n'ubutaka mu butaka bungana na hegitari n'ubundi naguze. Project yanjye yari igeze nk'aho ifite ihagaze nka miliyoni nk'icumi uko yari imeze icyo gihe mfite inkoko 1000, ariko hinjiyemo iyo support ya BDF, biri kuyingayinga miliyoni 80 gutyo hafi aho ngaho. Mfite abahungu bahoraho buri gihe bamfasha, dukorana buri gihe, baraba hano buri munsi baba bari aha ngaha bamfasha babiri, nkagira n'abandi byibuze 10 buri mezi 2 bamfasha mu mirimo ya nyakabyizi: gukuramo ifumbire, gukingira inkoko, kuzambika amarinete, ibintu nk'ibyo ngibyo koreraho. Ubu rero kuva ubutaka narabubonye, nta kindi kigiye gukurikiraho. Ndashaka kugira byibuze inkoko 20,000, nkaba mpagarikiye aho ngo nkareba ikindi kintu njyamo. BDF iha urubyiruko indi serivisi y'ikodeshagurisha ku bakora imirimo y'amaboko ibyara inyungu bakorera mu dukiriro tuboneka mu turere twose tw'igihugu, cyangwa se indi mishinga ikorera hanze y'udukiriro. Aba ni bamwe mu babonye inguzanyo y'ikodeshagurisha. Twishyize hamwe nk'abantu twari turangije kwiga ubwubatsi kugira ngo tujye dushaka amasoko, nyamara kubera kubura igishoro no kubura ibikoresho, kenshi twashakaga amasoko ntituyabone. Ariko tuza kugira umugisha ku bwa Minisiteri y'Urubyiruko n'abandi bafatanyabikorwa, tubona isoko ryo gufata neza imihanda y'ibitaka. Iryo soko rero niho twahuriye na BDF, kuko nayo yari umufatanyabikorwa. Hanyuma BDF iduha ibikoresho. Ibikoresho byari bihenze ku kigero cyacu, ariko BDF irabiduha, tukagenda twishyura gake gakeya kandi ku nyungu iri hasi. Ibyo byatumye tudahomba, ahubwo kuri ubu ibikoresho twarangije kubyishyura ndetse turacyabikoresha. Twahawe imashini itsindagira ndetse n'ingorofani 8, byari bifite agaciro karenga miliyoni 4.5. Ibikoresho twahawe byadufashije kunoza imikorere yacu, kuko ibyo twasabwaga muri contrat yo gufata neza imihanda y'ibitaka ntabwo twari bubigereho igihe cyose tudafite ibikoresho. Bituma tubasha kwishyura abakozi bacu, ndetse natwe ubwacu turizigama. Uyu munsi dufite imishinga twifuza kwitezamo imbere, imishinga twifuza gushoramo imari, imishinga cyane cyane y'ubwubatsi. Dukora akazi kajyanye na graphics, kwandika ibyapa, twandika ku bikoresho, amalaptop, intebe, dukora ibyapa byaka n'ibindi bitaka, kwandika no ku myenda. Nibyo nize muri segonderi no muri kaminuza. Muri kaminuza nize industrial art and design. Nibyo nakoraga, ariko ntabwo nari mfite ibikoresho bihagije, ntabwo nari mfite imashini. So naba bashaka kuba nabona amasoko, ariko simbone imashini zo kubikoresha. Nabaga isoko, nahitaga ngenda nkareba umuntu ufite ibikoresho, tukavugana amafaranga napatanye, tukavugana pourcentage nyine agiye kubikorera, tugafatanya nyine tugakora akazi. BDF bampaye n'imashini yandika ku bikoresho, yandika ku bikoresho, engraving machine. Iyi mashini kuyibona ntabwo byangoye, kuko icyari gikenera amafaranga. Ikintu cyari kigoye ni ukuntu kuyigura, kuko kuyigura iyi mashini iva hanze, iva aho ahantu honyine ikorwa ni mu Bufaransa. So rero ikintu cyabayemo nyine ni ukuyitegereza kugira shipping yayo. Hanyuma imaze kugera mu Rwanda ntago byagoranye. BDF yagomba guhita yishyura umusupplier wayizanye. So imashini nayibonye, ndetse imashini banayimpaye, umusupplier yayimpaye mbere yuko na BDF namwishyura rwose. Narabanje ndayifata imashini, ndayikoresha, ndabaconfirma, ndababwira imashini nzima, umuntu noneho mwakwishyura umusupplier wayingurishije. Rwose baramwishyuye, kuko bansabye ko nanishyura muri insurance, byose turabikora. Iyo ugize ikibazo ifite ubwishingizi, kuvuga ngo iyo mashini still n'ubundi iba iri mu biganza bya BDF, kuko ndamutse nishyuye neza wenda nk'amezi nk'angahe, still imashini baza bakayitwara, kuko imashini niyo ihita iba ingwate. Imashini bakimara kuyima, mu by'ukuri nyine hari byinshi byakemutse. Kuvuga ngo niba najya ku kazi gusaba akazi, nkasaba akazi nta kintu mfite, ubu ngubu ndagenda nkabanza nkabaha na sample, kuko imashini ni iyanjye. Ngenda nkabaha sample: dore ko iyi mashini ikora, ndashaka kuhakora ibi ngibi n'ibi ngibi. So noneho kano kanya uvuga ngo BDF ikintu yo yamfashije, uvuga ngo ubufasha bwa mbere navuga byibuze kuguhereza, kukugurira igikoresho udatanze ingwate, ni support ya mbere. Support ya kabiri ni ukuvuga ngo hari level nyine iyo wishyura neza nyine hari amafaranga bagusonera. Nifite projet nyinshi cyane hano, ngiye kuhashyira icyo bita art gallery, gushushanya. Tugiye kugura amamashini ya printing ibyapa, noneho ndi printing machine, tugiye kugura amamashini atandukanye, amakamera, photo studio, ibintu byose nyine, ku buryo hano hantu nk'uko mwahabonye ari hanini cyane rwose. Niyo projet dufite. Kuvuga ngo rero mu by'ukuri mu bijyanye no kuba naragutse cyane, maze no kubona ibigo byinshi kubera iyo mashini, kubakorera neza. Ubwo urumva n'ibigo byariyongeye, ntabwo bikimeze nka hahandi, kuko mfite confidence, ndagenda nkababwira mfite imashini yanjye nyine, nkumva ndi proud kabisa. Kuva aho COVID-19 yadukiye, BDF yasanze ari ngombwa gufasha ba rwiyemezamirimo bakabona amafaranga yabafasha kuzahura imishinga yabo. Muri bo rero harimo n'urubyiruko, narwo rwabonye kuri ayo mahirwe kandi koko yarabafashije. Ngewe ncuruza farumasi vétérinaire, nkacuruza n'inyongeramusaruro. BDF yaje kutwigisha hano, itugaragariza amahirwe ahari y'abagore. Nari naramaze kuba umugore, nuko rero batubwiye icyo gihe hari nyuma ya COVID, batubwira ko abacuruzi bahombejwe na corona hari amahirwe bafite yo kubona amafaranga. Bankoreye umushinga, ni nabo bayidukoreye. Bamaze kuyidukorera bayitanga kuri SACCO. Hashize nk'iminsi 4 baraduhamagara, baratuguriza. Buri muntu yaraguzaga guhera ku 100,000 kugeza kuri miliyoni. Nyaranguza imiti y'amatungo, nyaranguza n'inyongeramusaruro, ndacuruza. Muri icyo gihembwe mpita nguramo umurima w'400,000. Uwo murima nywuhinga ibigori. Navuga ko ari nk'inyungu kuko igishoro cyagumyemo. Ndakomeza ndakora kuko nayishyuye mu myaka 2. Nongera nguramo undi murima w'300,000, ari nako nishyura inguzanyo. Ayo mafaranga rero yaramfashije kuko yatumye mbona ahantu ho guhinga. Ayo mafaranga namaze kurangiza kuyishyura, n'ubundi sigarana igishoro cyo kuguma nkakoresha ku buryo mu bucuruzi bwanjye ncuruza nta kibazo. Ubundi bafite gahunda y'uko nibimara gutunganya nzabaguza miliyoni 3 nkazamuka. Nkora ubucuruzi bujyanye na papeterie, burimo bugira serivisi nyinshi zitandukanye, harimo gufata amavidewo mu bukwe, gufotora amafoto, gutanga serivisi zijyanye n'ikoranabuhanga zitandukanye, yaba iza Rwanda Revenue, iz'Irembo, MIFOTRA ndetse n'izindi nyinshi cyane. COVID ubucuruzi bwanjye bwabaye nk'aho buhagaze, igishoro kirabura, abakiriya nyine baba bake bitewe n'uko bataba bashaka gusaba amaserivisi nakoraga. Ariko nyuma y'aho ngannye BDF bakamfasha nkagura imashini, ubona ko ubu mfite imashini eshatu, urabona ko nateye imbere bitewe n'uko nabifashijwemo na BDF. Mu kunyakira nta mananiza yabayeho, barambwira ati: "Icyo twakushishikariza ni ukuzakora ibikubiye muri uwo mushinga wawe, dore ko tuzanagwana ku mafaranga atari no ku nyungu wenda zingana iza banki, dore ko niba bashaka kugutera inkunga ukaba wakubasha kwishyura gake gake, bityo bikaba byagufasha mu kazi kawe ka buri munsi ukora." Yafashije kuba nagura ibindi bikoresho bikenewe. Nk'ubu naguze imashini eshatu, ngura kamera ebyiri, buri mashini yandika ku myenda, ndangura n'ibikoresho muri papeterie biba bikenewe namwe nk'uko mubibonamo. Bityo ndumva iyo nguzanyo yaramfashije cyane. No mu buzima busanzwe rero BDF yatumye mpura n'abandi bashoramari, kuko hari abandeba bafite amafaranga bisanzwe bakavuga ati: "Uriya muntu turabona twakorana nawe, ku rwego agezeho rurashimishije." Nanjye nkumva ko rero urwo rwego ngezeho ndukesha BDF, kuko niyo itumye ngera aho ngeze ubu ngubu. Dore impanuro, uguhwitura no gutanga inama ku rubyiruko, kuri bagenzi babo, ngo nabo bahaguruke bagire ibyo bakora, hanyuma BDF ibunganire. Ikintu nababwira nk'urubyiruko muri rusange, cyane cyane urw'abakobwa, twebwe abakobwa tugira imbogamizi nyinshi, ari nayo mpamvu usanga akenshi tubyara inda zitateganyijwe. Ibyo biterwa n'iki? Biterwa n'ubukene. Ariko ubaye ufite ikintu ukora wihugiraho. Ikintu nabashishikariza rero ni ukugana BDF ikabafasha, ikabafasha ikanabigisha uburyo babasha kwiteza imbere. Management nziza, kwihangana, kugira ibyo wigomwa, kutagendera no mu bigare, kuko ushobora kwishinga abandi uko bari gukora, nk'umuntu uri muri business, ntihashire n'ukwezi kumwe ayo mafaranga atarangiye. Icyo nababwira ni uko kwishyira hamwe nicyo cy'ingenzi. Igihe mwishyize hamwe, BDF ibasha kubafasha kwiga umushinga, ikabakurikirana, ikabafasha kubona ibikoresho nta ngwate, ikanabafasha kwiteza imbere kuko ibaba hafi buri munsi, ikabagira inama nk'uko natwe yagiye itugira inama. BDF ifite gahunda ihamye rero yo gukomeza gufasha urubyiruko, rwo shingiro ry'iterambere ry'u Rwanda rw'ejo hazaza. Urubyiruko, uretse gushimira abamaze kwitabira, icyo tuvuga ni uko urubyiruko narwo rwagombye kuba mu mubare munini witabira serivisi za BDF, kubera ko icyo tubakangurira ni ayo mahirwe ahari ya BDF, kandi urubyiruko nirwo ejo heza h'u Rwanda rwacu. Turagira ngo rero muri rusange icyo twabasaba ni ukwigiramo icyizere, birashoboka, bagire imyitwarire myiza, ko urubyiruko rwitwaye uyu munsi nibyo bigena uko bazaba bameze ejo. Niyo mpamvu rero tubasaba kwitwara neza, kwirinda ibigare cyangwa se indi mikorere itari yo, ahubwo bagakomeza gushakisha amakuru, natwe tuzakomeza kuyabagezaho buri gihe, bakagira intumbero yo kwiteza imbere, kubera ko birashoboka kandi hari amahirwe menshi. Igihugu cyacu cyatanze. Tuzakomeza kugenda tubagezaho amakuru. Nibiyizere, bitabire kandi bitware neza, bakoreshe neza ubufasha bwose bazabona ndetse n'inguzanyo bazabona mu rwego rw'imari. Ni iki urubyiruko rushima? Turashimira ubuyobozi bwacu bwita ku rubyiruko, bukadushakira akazi. Ntibudushakire akazi gusa, bakadukurikirana, bakatugira inama, bakatwereka amahirwe atandukanye. Turashimira na BDF yemera kudufasha mu bikorwa bitandukanye by'urubyiruko kandi ikatwihanganira. Urubyiruko hari ubwo duhabwa inguzanyo, ugasanga rimwe na rimwe iyo tugitangira bitangiye kutunanira, ntabwo bahita baza ngo bagukure muri gahunda. Barakwihanganira, bakakugira inama, ukajya ku murongo, ukishyura neza. Ndashimira leta nziza dufite y'igihugu idutekerereza twebwe nk'urubyiruko, kuko ntabwo ari mu bihugu byose wasanga hari aya mahirwe. Ibintu biragoye kumva ngo umuntu araje utamuzi, utazi aho atuye, utazi aho yaturutse, utazi amateka ye, ukamufasha gutyo gusa for nothing, just documents, ukamuhereza amafaranga akagenda nta ngwate. Ndashimira n'abantu bajya bafata umwanya bakajya gukora ibiganiro ku maradiyo, kuko amakuru menshi tuyabona tuyumva nyine. BDF kuriya rwose muzabikomeze kuriya, mujya mukora ibiganiro ku maradiyo nyine. Hari ukuntu umuntu akurikirana ikiganiro kiri buceho uwo munsi, ukumva ni ikiganiro cya BDF. BDF, BDF. BDF irashimira abitabiriye serivisi zayo ko biteje imbere mu bukungu, bagaha n'abandi akazi, ariko hari n'ibyo ibibutsa cyangwa ibasaba, kandi nayo ikagaragaza uruhare izakomeza kugira mu mikoranire myiza. Ndabashimira ubwabo bagiye biteza imbere, imishinga yabo itera imbere, ariko bagira n'ibindi bagenda bageraho mu buzima, nko kugenda bagura ubutaka cyangwa amatungo, ariko nkabashimira cyane ko bahaye abandi Banyarwanda akazi muri rusange. Icyo twabasaba ni uko bakomeza imikoranire na BDF, bagakomeza kwizera BDF, ariko tukabasaba yuko nk'abagiye bafata ibikoresho bitandukanye ko bagomba gukomeza kubifata neza, kuko nibo biha umusaruro, ndetse tukanasaba abagiye bafata inguzanyo gukomeza kwishyura neza, kuko iyo amafaranga agarutse bitanga amahirwe kuri bagenzi babo nabo kubona kuri serivisi, cyangwa se nabo ubwabo baramutse bashatse kongera kubona serivisi muri BDF, iyo serivisi barayibona kuko amafaranga aba ahari. Ikindi nabasaba muri rusange ni ukwishyira hamwe, kuko iyo bishyize hamwe bahuza imbaraga zabo, bagahuza ubushobozi mu mafaranga n'ibitekerezo, bigatuma bakora ibintu binini bizana n'imirimo myinshi kuruta iyo tumaze kubona. Ikindi rero muri rusange twakwiyemeza nka BDF ni uko tuzakomeza kunoza serivisi, tukagenda dushyiramo ikoranabuhanga, ariko tugamije kwihutisha serivisi ikagera ku wigenewe. Ikindi twakwiyemeza ni uko tuzakomeza gutanga amakuru akenewe, ndetse n'amashami yacu azakomeza gukora kugira ngo tubahe serivisi ibegereye. Guha imbaraga urubyiruko rugashyira mu bikorwa imishinga y'inzozi zarwo ni ugutegura ejo heza h'igihugu. BDF ntizakura mu ruge mu nshingano yahawe, kandi irakangurira n'urubyiruko rutaramenya inzira igana BDF ko ari nyabagendwa. Tugane.